Umurage. Mbaze mpanuzi inararibonye, abazi ibyabaye mu gihe cyabo, bazi amateka y'umurage mu isi, nk'uko nta ngoma itagira abubu. Muzi ibyabaye n'ibiri none. Mbega umurage isi itanga! Umurage i Rwanda wariho cyane, umuragwa yitwa umunyamahirwe, batamukunda bakamuhiga, bati tumwikize atadukirana. Mbere yo gusoza ubuzima bwabo, abakuru benshi batikunda bifuza gutanga umurage wabo ukaba ubutunzi baha b'ingenzi, amazu, amasambu n'amafaranga. Hakaba n'abandi baraga baba imico ikwiye izabaranga, bitari ibirango mu by'imirimbo, ni amahame agenga ubuzima, akaba intwari itsinda Mose. Iyo umubyeyi araga umwana akamuha ubutunzi buzamutunga ngo watutinde butamutaha, ariko ntamurage impanuro, umurage nk'uwo uvugaho iki? Ubwo butunzi se buraramba? Ko butuba bukaba iyanga, bukitera amababa, bukaguruka, bukeyuka nk'ikime muzi urupfu rwaza ntibukumire, umurage nk'uwo niwo dushaka? Hari n'ikindi gitera intimba nkazinukwa iby'uyu murage w'isi, ni uko witwa umunyamahirwe kubwo gutorwa nk'umuragwa. Haba ubwo atanze uwamuraze, urugendo rwe rugasoza urupfu nuko rukamutwara, abatabizi ubwo bagatwenga bati byose biraba ibyacu. Mbese bazi umurage w'isi? Ubwo butunzi buzayenga bukabura kandi ntibwibukwe, aho bwaba umurage mwiza? Ndabona umurage uburenze. Umurage mw'isi turawushaka, mubwira benshi ntibashishoze, ntibitonde nk'abanyabwenge, ubwo mu kwiruka ubutaruhuka agasiga utanga umurage nyawo. Iba amateka bivuga neza, ingero nyinshi ubwo akazitanga, izivuga bibeshye bakihenda, bakiruka cyane ku bibasiga, bagasiga uwaturaze ubugingo. Ibuka umukungu wari umupfapfa, imirima ye yose ikarumbuka, imyaka ye igwirira, musaga ubuhunikiro arabusaga, afata icyemezo arabusenya, ati ndasenya urugarama rwanjye nubaka urundi runini cyane, monike imyaka yanjye yose hamwe n'ibintu byanjye byose. Nyamara disi yari umupfapfa, ariho yibwira ko atekanye, ko afite byose bizamutunga, akaruhuka, akarya, akanezerwa. Nibwo Rugira yamubwiye ati iri joro uraka ubugingo bwawe, ubwo ibyo yabitse bizaba ibyande? Ibyo ndabyumva nkagira intimba, ikiniga kikaza, ishyaka rikanga, umutima ukamata kubabwira umurage utabonwa mw'iri cumbi, umurage utabonwa mw'iri cumbi, umurage utabasha kubora, habe kwandura no kugashuka, habe kurangirana n'igihe, niwo bugingo buhoraho iteka. Nguyu umurage mbatuye, nako mbakumbuje kuwushaka, kuko uwutanga Data wera niyo yadufinze aduhisha ibyawo, niko kuduhishurira ukuri kose. Bibiliya, ijambo yahumetse inyuze mu bahanuzi bera bayo, iduhishurira iby'iri banga, ikatumenyesha Umwami Yesu ari we cyangwa akaba umuhuza, akaba umuhesha w'umurage kubw'agakiza atanga ku wizeye, akaba umwigishwa we yamuhanze, akabona kwitwa umuragwa uzaraga ubugingo buhoraho. Uwo murage niwo uzahora, abawuhabwa bagahozwa mu mahoro atagira kirogoya, mu buzima bwiza butazima, mu bwami bwera bwejejwe. Cyo reka soze ngurarika ngo se dusange Kristo aduha ibyiringiro bikiza, ndetse aduhindura abaragwa bazaraga ubugingo buhoraho. Yari uwo musangiye kuruha mw'iri cumbi rishavuza, umurage waryo ugashira, nkaba nkurarika nkomeje ngo twitegure kwimurwa. Iradukunda Pierre.